Itondo cyiza none kuri mwese abadukurikira mu herere hose Imana ibaho umugisha. Turashimira kandi ko mukurikira ikiganiro Le Matin ndetse mugakurikira n'ikiganiro Le Soir. Mu gitondo reka dufate umwanya muto none dusenge hanyuma dusome ijambo ry'Imana. Mwami mwiza turagushimiye cyane ko ubana natwe kandi dukunda. Tugushimiye iri joro ryakiye ko turi amahoro. Turagusabye kugira ngo uyu munsi tugiye kwinjiramo nawo uduhere umugisha abo tubana nabo, abo tuza kugendana nabo, abo tuza gukorana nabo bose. Baze kutugiraho umugisha kandi natubagireho umugisha. Dushoboze kwiga neza ijambo rye tugiye gusoma kandi no kurigenderamo uyu munsi wose. Wane natwe dushoboze kandi ibyiza byose baduteguriye uduhere ubuntu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu munsi turasoma cyane mu Bakolosayi ibice byaho bine duhere ku murongo waho wa gatandatu. Ndetse turi no muri wa mugejo twari turi mu gitondo tuvuga ngo ni gute twagirira abantu ineza tutabaciraho iteka, tubaciraho urubanza ahubwo tukabagirira ineza. Uyu munsi rero reka dukomeze muri uwo mujyo umeze gutyo. Mu wa gatandatu Bakolosayi ibice bine haravuga ngo ijambo ryanyu rifatanye iteka n'umuntu bw'Imana risize umunyu kugira ngo mumenye yuko mukwiriye gusubiza umuntu wese. Ngo ijambo ryanyu rifatanye n'ubuntu bw'Imana. Ngo ijambo ryanyu rigiye kuba riri separe n'urukundo rw'Imana. Ijambo ryanyu rigiye kuba riri separe nuko imimana itekereza. Ahubwo ngo ribe risize umunyu kugira ngo mumenye uko musubiza umuntu wese. Kugira ngo mumenye uko mugendana n'umuntu wese. Kugira ngo mumenye uko mukorana n'umuntu wese. Birasaba kugira ngo ijambo ryawe, ijambo ryanjye, ijambo ry'uriya rya runaka ribe rifatanije n'ubuntu bw'Imana, ribe rishoreye imizi mu rukundo rw'Imana kugira ngo tumenye uko dusubiza umuntu wese. Aho rero niho hahishemo bwa bwenge abantu Imana bagira iyo bakurikira ijambo ry'Imana, bamenya uko basubiza, bamenya uko bavuga. Ntabwo bigira ibihubutsi, ntabwo bigira abantu b'intyoza cyane, barabatinda kuvuga, bakabanza bagasesengura ibyo bumvise, batinda gufata umwanzuro, bakabanza bakamenya aho birimo bishya bishyira kugira ngo nibaza kuvuga baze kuvuga ijambo rishoreye imizi mu buntu no mu rukundo rw'Imana. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Kwishuro nyinshi hari igihe dushorera imizi muri kamere yacu, hanyuma kamere yacu ibyirarikira bikaba ibyo binasohoka mu magambo turi kuvuga. Ariko nyine nkubwire ngo dukeneye cyane ndetse cyane bikomeye kugira ngo ururimi rwacu ruvuge rubwirijwe na Mwuka wera, ruvuge rubwirijwe n'ubwenge bw'Imana, kubera ko ijambo ryacu ryafatanije n'ubuntu bw'Imana hanyuma rikaduha icyo kuvuga. Umwami wacu atugirire neza. Kandi iyo usomye muri Matayo ibice byaho 23 umurongo wa 23 naho hari ijambo ryenda gusa n'iryo rivuga ngo mwebwe banditsi n'abafarisayo mwanjye ryamwe muzabona ishyano kuko mutanga kimwe mu icumi n'isogi na anisi na kumino, mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko ariyo kutabera n'imbabazi no kwizera. Ibyo mwari mukwiriye kubikora nabyo bindi ntimubireke. Abarandasi bahumye mwe mumenina umubu ariko ingamiya mukayemera ungure. Aho niho harimo ijambo none rikomeye ryerekana uburyo ki abantu kenshi dukunda kwigaragaza uko tutari, tugakunda gukora uko tutari. Ntabwo dushaka kwerekana the real image cyangwa se akamero kacu nyako dufite muri Kristo Yesu. Kuko niba tuvuga ngo dushoreye imizi muri Kristo Yesu, uko biri kose uko tugenda, uko tuvuga, uko twambara, uko turya n'ibindi byose, hari ikirango cya Kristo cyangwa kugaragara muri izo pratique za buri munsi. Abafarisayo rero bigiraga inyoza cyane, bakagira ibyo bakora baziriza imihango ya buri munsi nk'uko itegetswe n'amategeko, ariko ngo bakirengagiza ikintu gikomeye cyane ari cyo kutabera imbabazi no kwizera. Kutabera imbabazi no kwizera. Kristo adusohora kugira ngo mu by'ukuri hejuru y'indi mirimo myiza dukora ya buri munsi, ariko tugire n'umutima wari muri Kristo Yesu, umutima w'imbabazi, umutima w'urukundo, umutima wo kwizera, utuma tubasha kugira akarango gatandukanye nako abatizera. Icyo ni ikintu gikomeye cyane nifuza ko muri iki gitondo dukomeza gutekereza, dukomeza gukoraho meditation, kandi dusaba Imana kugira ngo ikidushoboze ko kizatuma tugaragara rwose ko tutarabisi, ahubwo bitume tugaragara ko dufite umwami mwiza udukunda kandi dukorera iminsi yacu yose. Dusoreze kandi mu rwandiko rwa Yakobo, rwandiko rwanditse na Yakobo, ibice byaho bitatu umurongo waho wa 17. Aravuga ngo ariko ubwenge buva mu ijuru irya mbere buraboneye, kandi n'ubw'amahoro n'ubw'ineza bwemera kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'imbuto nziza, butarobanura ku butoni kandi butagira uburyarya.
icyo cyo kristo adusaba uyu munsi wa none ni ukugira ubwenge butarwandura ku butoni butagira uburyarya bwuzuye imbabazi kandi bufite imbuto nziza kuko ibyo ngibyo byo bibasha kugarura abantu kuri kristo ibyo ngibyo byo bibasha gutuma abantu bumva ko amaboko yacu abarambukiye kugira ngo abafate kandi abakomeze nagira ngo usabe kugira muri iki gitondo utekereze cyane ni gute wagira imbabazi ni gute wagira urukundo kandi ni gute warushaho kwera imbuto zikwiriye abana b'imana kandi ibyo ni byo bizagushoboza mu by'ukuri kuvuga ubutumwa no kugarura benshi kuri kristo ibindi byose iyo utabikoze muri ubwo buryo usanga n'umwe dusa n'isi uko idushaka kandi ntabwo dukwiye gusa uko isi dushaka ahubwo dukwiye gusa n'uko kristo adushaka umwami wacu yesu akugirire neza udukurikiye muri iki gitondo kandi ngo usabe kugira ngo dusengane hanyuma usabe kristo akugirire neza kandi ijambo arikumvishe mu bundi buryo mu buryo buzana impact mu buzima bw'abantu reka dusenge mwami wakoze cyane kubwira ijambo duhaye turagusaba cyane ko duhe izo mbaraga dukeneye rero kugira ngo iri jambo tuvuga ryose ribe risize umunyu kandi rifatanije n'ubuntu bwawe kugira ngo tubashe kumenya icyo tuvuga kandi turagusaba kugira ngo duhe wa mutima uri muri Kristo Yesu dufite ubwenge rwose mvajuru ubwenge budushoboza guhangana n'imbaraga z'isi zitandukanye zidukurura mu guta kunezeza no gukiranirwa ahubwo twuzura imbaraga zidushorera mu gukiranuka no mu gukora ibituma izina ryawe rihabwa icyubahiro binubaye natwe rero dushoboze kugira nawe umunsi tubere mwiza kandi ibyo wifuza kudukora byose ni byiza ubiduhere ubuntu rero mu izina rya Yesu Kristo amen nakoze cyane rero muri mwakurikiye ino jambo nk'uko murikunda murihe n'abana nabo bafashwe mugire umunsi mwiza bye.